yaduhaye. Tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, zimwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. Tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, zimwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. Tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, zimwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. Tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, zimwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. Tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, zimwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. Tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, zimwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. Tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, zimwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. Tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, zimwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. Zimwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. Yanitosha neema ya Mungu, ndio uzima kuyatambua kwenye mapungufu yangu. Nipo kila sesekaye nahuye n'umugenda w'ibihe, Yesu tabura uko abigenza, avuga rimwe byose biremera, none igikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenga w'ibihe, Yesu tabura uko abigenzayo, avuga rimwe byose biremera, none igikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenga w'ibihe, Yesu tabura uko abigeza, avuga rimwe byose biremera, none igikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenga w'ibihe, Yesu tabura uko abigeza, avuga rimwe byose biremera, none igikombe cyanjye kirasesekaye. Gikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenga w'ibihe, Yesu tabura uko abigeza, avuga rimwe byose biremera, none igikombe cyanjye kirasesekaye. Gikombe cyanjye kirasesekaye, oh gikombe cyanjye kirasesekaye, oh gikombe
cyanjye kirasesekaye, igikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenga w'ibihe, Yesu utabura uko abigeza, avuga rimwe byose biremera. None igikombe cyanjye kirasesekaye, igikombe cyanjye kirasesekaye. Abanetse ndashimye uwanje yapfuye amaze nk'amezi nkangahe, kwa data uko baje kungemurira bafite umunezero w'umuzukuru. Amaziri ya Zaburi ya Dawidi zikora ngo twigishe kumenya, ntibamenye guharura. Bagemuye bose bara saa sita z'ijoro rwari kumwe ngo umwana yapfuye, mabukora aho n'abandi n'abaramubanya, mabuko akazayana gutata. Urareka gutaha ntagaruka jimuhira nuko tarazi guharura. Nitumenye guharura tuzahumurika, nitumenye icyo filozofi y'ijambo ry'Imana ivuga tuzategura ubuzima bwacu. Tegura ubuzima ufite kalendriye, hari icyo Imana yagutumye gukora ku isi, nubisoza Imana izaguhamagara. Zamura ibiganza cyane nivuge ngo haleluya. Tuvuye ku cyumweru, hari Imana yanditse ko bazamara amezi ababiri, abatatu, abane, muzapfa mu gihe cy'amezi. Hari Imana yanditse ko bazarangiriza mu mwaka, kw'ingunda yarangirije mu myaka. Habahishe mu gihe cy'imyaka, hari abagize amahirwe iriyongera iba myinshi, hari abazapfa ari mike, hari abapfa ari myinshi. Utwigishe kumenya kubara, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Wira umuntu muri kumubwire ngo Imana ikwigishe kumenya guharura ibihe, nibyo bizaguhumuriza. Murashobora kwicara mwebwe sose twazamura ibiganza, sozereza kuri aka kantu sose. Yobu yabivuzeho aravuga ngo se igice cya karindwi umurongo wa mbere, iyo umuntu ari mw'isi ntabasa n'ufashe igihe mu ntambara, iminsi yose ngiye ukorera ibihembo. Uzareba abantu bafashe abunge, jewe nta bushobozi nari mfite bwo gufata umwunge, n'ubu ntabwo ndari umwunge kugira ngo ufate akakubwira ngo nzakora igihe kingana nzoherwa mbwira amasezerano. Wa mwaka warangiye arabwira ngo narangije igihe cyanje wose, kareba inka zawe utoze igihe nka jewe ndakeye cyangwa unyongere kore yame. Turi abantu baje mw'isi gufata igihe. Ufashe igihe cy'amatese cyangwa uzafata icy'ukwezi kiranduka, cyangwa uzafata icy'imyaka. Nimba Imana iguhaye kurama, menya kuri mu bihe, tunganya ubugingo bwawe. Uyu muvandimwe yahamagawe none, hirya y'ejo ni jewe, hirya ya buriya ni wewe. Tunganya igihe dufashe mu nda, dufashe igihe mu ntambara, kandi igihe tuzamara tuzakimara tutatugwa. Twazamura ibiganza byacu nimuvuge ngo haleluya. Soza ndasoje, numva navuga ibintu byinshi kuri uyu musore, ariko reka sozereza aha. Nubahiriza gahunda iriya, nta ibindi bintu byinshi cyo kuvuga. Iminota 30 irakwiye. Reka mbabwire ibintu bibiri abakristo twizeye tuzadupfana. Tuzozereza ibintu bibiri abakristo twizeye kandi tuzadupfana. Icyambere munikiza amen. Icyambere umukristo yizeye kandi azapfana nuko urupfu atari iherezo ry'ubuzima. Urupfu ntabwo ari iherezo ry'ubuzima. Dufite ibyiringiro. Iri si iherezo rya Nkunda. Abatwari mukomere, ubuzima bwa Nkunda saha burangiriye. Iyo yavuze ngo umuntu napfa, tuzamura ibiganza nimuvuge ngo haleluya. Nta kindi mwahinyuza bibiri, umuntu napfa azongera abeho. Rero urupfu ntabwo ari iherezo ry'ubuzima. Mureme hirya y'ubuzima hari ubundi buzima, hirya y'uko kubabara hari ubundi munezero, hirya yo gutoteshwa n'isi hari ibindi bihe by'umunezero, hirya yo gutandukana n'abantu, hirya y'abantu
hirya yabyo hari ubundi bugingo, hirya y'ibishigo by'inka hahishe ubugingo kandi tuzabaho neza. Murikiriza amen. Muri iri kumwe neza ngo tuzabaho dusugiye, nta marira amaraza. Icya kabiri, gupfa ni urufatiro rwo kubaho. Ntabwo ndagasubira ku ibyo nica. Gupfa, iyo umuntu apfuye namusozereje, iyo umuntu apfuye niyo abashinze ibuye rya fondasiyo yo kubaho. Iyo umuntu apfuye aba atangiye eshanje yo kubaho. Iyo umuntu apfuye aba atangiye, niwe aba agitangiye ubuzima. Ndabizi ko turakumva ariko nagira ngo mbabwire, iyo umuntu avutse aba atangiye urugendo rwo gupfa. Iyo umuntu apfuye aba atangiye urugendo rwo kubaho. Ndashaka kubaho. Iyo umuntu avutse, mama wawe na papa wawe bakakubyara, barangiza twebwe abantu kubera kutamenya bya bihe byo guharura, twaba tuzi ngo umwana yaravutse ngo duhawe ikindi gitangaza kirabaye. Naho burya utangiye urugendo rwo gupfa, umaze iminsi mike ugiye gupfa, umaze iminsi ugiye gupfa. Ariko rero iyo upfuye icyo gihe uba utangiye urugendo rwo kubaho iteka ryose. Tuzamure ibiganza byacu nimuvuge ngo haleluya. Kunda akiriho yari mu rugendo rwo gupfa n'urwo rwashitse. Ngunda aryamye aha yatangiye urugendo rwo kubaho. Mureme iyo umuntu apfuye bashinze urufatiro rwo kubaho. Ubu Ngunda yubatse ibuye ry'umushinge, ubu niyagiye gutangira ukazongera kandi gupfa. Dawudi yaravuze ngo umwana wanjye asizogaruka, ahubwo jewe nije ukiri mu rugendo rwo gupfa nzapfa ngende musanga. Abakristo dupfana ibyiringiro, gupfa si iherezo ry'ubuzima. Abakristo iyo dupfuye niho tuba tugitangira urugendo rwo kubaho iteka. Tuba dushinze ibuye ry'urufatiro. Utwigishe guharura iminsi yo kubaho n'uburyo butuma dutanga imitima y'ubwenge. Umenye guharura, umenye gukurikiranya rimwe na kabiri na gatatu, apana matematike z'abantu. Umenye filosofi y'Imana, umenye ko ari Imana yandikiye kuzarangiriza mu matesi. Timwigore ngo arakenyutse, ntakenyutse avuye mu biharuro by'Imana. Imana yamukunze, yamuhamagaye. Iruhukiye Ngunda, wari umwana mwiza ufite ibintu byiza, barumugwa neza. Mwakira ijambo ry'Imana, Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza. Ngwino twongere ijambo ry'Imana mushikana. Atubwiye neza cyane, aduhumurije neza mu ijambo ry'Imana. Buriya uko yapfuye ngo niho agiye kubaho. Byabigora nyine, ariko niko nyine bimeze. Uko yatangiye kubaho iriyaga tutaraja, yatangiye kubaho. Ubwo rero ubwo ariho, niyo mpamvu tugomba gukomera tukizera ko tuzomutanga. Rero arahari, nubwo tutakiri kumwe hano, ariko kera we yamaze kugenda. Harya bajya abandi bose bazabasha. Bize neza cyane kutubwira ijambo ry'Imana no kuduhumuriza mu ijambo ry'Imana. Hagati aho tugiye kurangiza dusenga Imana. Rero ibindi byose imyirondoro muraza kuyumva hanyuma, ariko uwo twunamiye twakunda Tabazi. Jewe yarangije turi kumwe, umuntu bahamagaye wa mbere ko yarwaye nije, ndababwira ngo bamujane ku bitaro. Baramujana, musangayo, sanga akomeye. Kurya umuntu wese azapfa, ntawe utopfa. Sanga akomeye. Yariho n'undi mukobwa nawe muri ivyo hano, nkaza mu makuru ya ibipindi, kabona ni amahoro, amerewe neza. Ndagenda hari tuvuye hano Gitarama, haje kuba mu ijoro kandi rigiye rikuze, mbona baratelefone umwana yarembye. Ndagenda, twari tubana hano ariko sinarizi nahavuga. Nari muzi gutya gusa, ariko sinari muzi. Ndagenda mushike, sanga nyine ararwaye ariko hayavuga. Ndetse ngaza mukubita igipini, ngaguma kumukubita igipini. Bahambira umukobwa ti no duhabona uko uwamwitayeho cyane, we waze kuva rwaye ti no nukira uzakwa uzamushaka. Akazamugumba agaseka,
agaguma gaseka ariko nyine yari mu nyuma zaje guhinduka mu kanya gatoya abaragiye birarangiye. Rero twihangane, igikuru nuko twese tuba abakiranutsi, umunsi umuntu yoza ashikirwa n'urupfu rwe n'igare ryiwe akagenda yizeye. Dukomere Imana amashyi cyane. Kunda yari yizeye Imana, yazaga akora imirimo myiza hano, yazaga aba mu cyumba cy'amasengesho, nimwo yaraba hano bari basenga ntabwo Kunda yazaga abura, keka ari umunsi batasenze. Ndetse we niyo batasenze akenshi nazaga nkunda kumusanga ari hariya mu cyumba bari basenga hamwe n'abandi bazaga basenga. Rero ukomere mwihangane, tugiye gusenga Imana, hanyuma dushimire kuri ibyo byose byakoretse, ubundi kandi tuyerekana za gahunda tugiye kujamo. Twumve Reverend Pasteur Gikwerere naze adusengere, narangiza gusenga turatangira dusezera. Murambo aze kugurura ahangaha, turatangira kubashumba nibarangiza umuryango, hanyuma abantu murebe ukuntu mubipanga neza, abantu bagume baze bazoza bazunguruka. Baravuze ngo basushumba baraza gusigara inyuma. Turatangira ku muryango gutya, hanyuma dusezere, bamwe bazamureke gutera muti yaje ngo bazoza baca abandi hariya hasigaye. Murakoze cyane. Murakoze cyane, muze dukore iyo gahunda gutya. Kabasabe tubirasi uhoraho Mana yacu, jambo ryawe riravuga ngo mu bibazo byose tuzaduhora dushima. No muri bino bihe twabuze umusore umugenda nk'uyu, jambo ryawe riraduhumurije ngo umuntu niyapfa azongera abeho. Ibyiringiro byacu ni nyuma y'urupfu, kuko abizeye bazongera kubaho kure yo gupfa. Humuriza uyu muryango wa bugufi wabuze uyu mwana, humuriza itorero yari asanzwe asengeramwo, humurize imiryango iri hano n'iri kure n'abumvishije amakuru, humuriza abana bigana bari hano ndetse n'abaririmbyi. Asandi kubw'ijambo ryawe niryo rizarihumuriza rikagera kuri aho umubabaro uri, ugere kure mu utabura uko bigezayo, avuga rimwe byose birembera. None igikombe cyanjye kirasesekaye, nahuye n'umugenga w'ibihe. Yesu utabura uko bigeza, avuga rimwe byose biremera. None igikombe cyanjye kirasesekaye, nahuye n'umugenga w'ibihe. Yesu utabura uko bigeza, avuga rimwe byose biremera. None igikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenga w'ibihe. Yesu utabura uko bigeza, avuga rimwe byose biremera. None igikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye. Oh, gikombe cyanjye kirasesekaye. Oh, gikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenga w'ibihe. Yesu utabura uko bigeza, avuga rimwe byose biremera. None igikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye
kirasesekaye, oh gikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenda w'ibihe, Yesu utabura uko abigeza, avuga rimwe byose biremera, none igikombe cyanjye kirasesekaye, oh gikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye, oh gikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenga w'ibihe, Yesu utabura uko abigeza, avuga rimwe byose biremera, none igikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye, oh gikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye, gikombe cyanjye kirasesekaye. Nahuye n'umugenga w'ibihe, Yesu utabura uko abigeza, avuga rimwe byose biremera, none igikombe cyanjye kirasesekaye. Imigisha yawe yangezeho, mu buryo njye niyumvishaga, yababawe ko mbona bindenze, ibyo unkorera ijambo rimwe ry'iva mutima, warakoze. Imigisha yawe yangezeho, mu buryo njye niyumvishaga, yababawe ko mbona bindenze, ibyo unkorera ijambo rimwe ry'iva mutima, warakoze. Imigisha yawe yangezeho, mu buryo njye niyumvishaga, yababawe ko mbona bindenze, ibyo unkorera ijambo rimwe ry'iva mutima, warakoze. Imigisha yawe yangezeho, mu buryo njye niyumvishaga, yababawe ko mbona bindenze, ibyo unkorera ijambo rimwe ry'iva mutima, warakoze. Imigisha yawe yangezeho, mu buryo njye niyumvishaga, yababawe ko mbona bindenze, ibyo unkorera ijambo rimwe ry'iva mutima, warakoze. Himbazwe Yesu. Imigisha yawe yangezeho, mu buryo njye niyumvishaga, yababawe ko mbona bindenze, ibyo unkorera ijambo rimwe ry'iva mutima, warakoze. Himbazwe Yesu. Imigisha yawe yangezeho, mu buryo njye niyumvishaga, yababawe ijambo rimwe ry'iva mutima, warakoze. Imigisha yawe yangezeho, mu buryo njye niyumvishaga, yababawe ko mbona bindenze, ibyo unkorera ijambo rimwe ry'iva mutima, warakoze.